We buretse Iki se kandi wowe? Buretse nzagisuku, buretse. Bigenze ute? Bigenze Ko numva uhebeba cyane nk'ihene, ubaye? Ariko nzagisuku. Ni ibiki? Uzi ko byarangiye? Reka ye. Iki birangira? Reka ye. Wari uzi ko uriya mwana? Uwuhe mwana? Zayi. Ngo? Reka ye. Hagarara hamwe wumve. Reka sha, numva ibiki? Kirima we, hari amakuru ngufitiye. Ayahe makuru? Wari uzi ko Kanzayi gatwite? Nzayi, kariya kantu kareshya nk'ifundi? Ngo kareshya nk'ifundi, gihorere, karatwite. Ariko kari mubona Kanzayi atari akaraya. Wabyihorere nawe, baguhaye imineke wagatanga. Reka ye. Ngo wagatanga? Utagatanga se? Munda we, munda we, munda we! Nzanira ibiki kutaka? Twakoreye aho. Mukora ibiki? Reka ye. Ko wateye Nzayi inda? Inda? Yambwiye ko azampa imineke. Nukora iki? Ngo nindyamana nawe. Kariya agahungu ko kwa Secyoya kazambona. Urumva ukeneye ko bazagukura iryinyo? Aha bankura iryinyo se ndi uwo bateye inda? Oya, njye sintera inda. Reka ye. Niba udatera inda, tera umwaku. Aha, reka nigende. Ujya he? Hano nari. Ukagenda uba cyangwa ujya indera wandaya? Haguruka tugende, tujye kureba iyo mbwa yakoze ayo mahano. Ahe, ubundi ndaye wa mama wari umwigendera. Ererererere, ujya he? Asye, ubundi njye sintera inda, niyo nteye inda mbyara batatu. Reka ye. Ziba nyakubyarana n'igikeri. Urumva ngo karavuze hagwa kurutse. Reka ye. Reka mbwire sata, reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo sata. Ererere. Ayiwe, ndapfuye pe, akimbwa karashobotse pe. Reka ye. Uranjyana. Nkujyana he? Iwawe. Kajya mu Kagera. Wagaramikaga, uzi ko bitazagukoraho? Binkoraho? Yego nye, tugenda ahubwo. Oya, aho kugira ngo njye nkatangire imineke, nakemera nkagatangira ikiro cy'inyama z'ingurube. Reka ye. Inyama z'ingurube? Kandi warambwiye ko iwanyu muri abisilamu. Abisilamu se nibo batarya inyama z'ingurube? Yego nyine. Reka ye. Urumva nawe ushobora kuba uri karimo koko, reka nigendere. Mbega agakobwa! Reka ye. Namwe murya inyama z'ingurube? Yewe, reka nigendere.